Ni igihe cyiza cyo kugira ngo tuganire tumaze kugira nyobozi nshya ya Ferwafa ariko kandi ikindi nanone gikomeye kandi cyiza tumaze kugira Rwanda Premier League board members bamwe barahangaha ariko ndagira ngo mbereke Haji Yusuf mudaheranwa turi kumwe ahangaha musanzwe muzi mu mupira w'amaguru mu Rwanda ntabwo ari mushya ubwo rero ntabwo ndi bujye mu kwerekana abantu bose baraha ariko exco members murabareye wicaye hariya mwagize umwanya wo kubamenya igihe twakoraga amatora ariko na perezida wa Rwanda Premier League Yusuf Haji Yusuf nabwiraga nawe yazanye na members babiri barimo Colonel Richard perezida wa PFC abajije uko twasanze Ferwafa icyo navuga cyo nta nubwo ari no kuyisanga kubera ko twari tuyirimo murazi ko natore kuba perezida wa Ferwafa nayo bari ikipe ya polisi polisi FC bahaye ikindi kibazo cyo kubaza nimumbarize ikibazo ubwo niba nta kivugiye ko nzi ko hari ibyo mwabivuzeho ariko icyo gihe ubwo twari muri Ferwafa n'ubundi ariko nta nubwo ari ubwa mbere igihe ku giti cyanjye ngira ngo mburira na Ferwafa kuko murabizi ari ikipe y'amagaje ari ibindi Ferwafa twarakoranaga ariko naho twayobora twa zifite amakipe y'uturere n'andi sinavuga ngo turebere ariko dushyigikiye rero ntabwo turi abantu batari bageze aho bahuriye na Ferwafa uko twayisanze rero ntabwo wenda ubanza wanyorohereje kuko nta nguni wambwiye wenda ngo menye ibyo ari byo ariko urazi ko twaje dusanga hari icyuho nyobozi yatubajije abenshi bareguye ariko twasanze hari abakizibye abizi mugenzi wanjye turi kumwe hano Haji yari arimo icyo gihe visi perezida wa mbere Marcel ba Jules nka acting SG madame Asir komiseri mu by'ukuri twasanze hari icyuho barashyize ibyo tutavuga ngo wasanga hari ibintu byahagaze byagombaga gukorwa ariko ngerageje gutekereza icyo bashaka kubaza uburemere bw'akazi Ferwafa ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ni ishyirahamwe rifite akazi kenshi ariko kadakuye umutima ko abantu benshi bagatinya harakomeye ariko ni akazi kubera ko dufite amaboko turi ishyirahamwe rifite members kandi bakora akazi k'umupira w'amaguru bafite amakipe bafite ibyo bakora dufite umupira mu mashuri dufite za akademi twavugaga dufite ibyiciro binyuranye ariko dufite akazi ko kubasha guhuza ibyo bikorwa byose no kugira ibyo dukora bituma imiyoborere imikorere iba umusemburo koko utuma ba bandi bose bashyiramo ingufu zisanga izo dushyiramo zitanga umusaruro ni kimwe rero ni n'amashyirahamwe yandi manini cyangwa ibigo binini bisaba ko bigira uburyo bw'imiyoborere busobanutse bafite abakozi bazi inshingano kandi buzuye bafite imikoranire myiza n'abo bakorana bose ariko ikindi bafite igenamigambi risobanutse ibyo ntabwo nabibabwiye mu byo turiho tugerageza kunoza kurushaho ni ukugira igenamigambi ibi byose navuze byo guhitamo abakinnyi bato gukora amakipe y'ibyiciro binyuranye ibizagendaho ibizakorwa byose bisaba igenamigambi kugira ngo ikintu ukora woye kujya ureba umusaruro nyuma ahubwo uvuga uti nari niyemeje gukora iki nagikoze nari yemeje kugifatanya na runaka turi kumwe igenamigambi twasanze rero tugomba gushyira ingufu mu igenamigambi tugashyira ingufu mu bunyamwuga n'ubunyangamugayo
bw'abanyamuryango bacu natwe ubwacu kandi tugashimangira imikorere ya partnership navugaga n'abandi bose dufite aho duhuriye mu mupira w'amaguru imikorere n'imikoranire myiza twasaze ari akazi kenshi ariko gashoboka kadakuye umutima ngo abantu bagashobora hari n'igihe bavuga ati usimbuye weguye wenda wasanga uwo usimbuye weguye narasimbuye weguye cyangwa byanyuze gute ntabwo hari akazi gakuye umutima katakorwa n'abantu kuko ntabwo ibikorwa muri iki gihugu byose kuba abayobozi muri Ferwafa no guteza umupira w'amaguru imbere ari byo bikomeye byonyine cyangwa bitashoboka nuko kuko nabivuga nkaba nizeye ko mu mikoranire myiza namwe mwese akazi kazageza neza dutega amatwi abanyamuryango bacu ariko dutega amatwi n'abandi bose bafite aho bahuriye n'umupira w'amaguru wabajije ikijyanye na Rwanda Premier League na logo iri hano ese ni igikombe ese nkuko mubizi muri mwari bamwe mwari muri Assemblée Générale iheruka mwarimu irimo igitekerezo cyari cyaraje kera kimaze iminsi hazamo igihe cya covid hagira ibiko mu nkokora ntibyihuta ariko kiriya gihe inteko rusange yaduhaye inshingano iduha inshingano yuko iyi sezo cyangwa ishampiyona igomba gutangira Rwanda Premier League yatangiye gukora ibyo ngibyo rero nibyo turiho dushyira mu bikorwa buriya mu mikorere myiza navugaga hari inteko rusange n'iri hejuru yacu kaza nyobozi excom ibyo baba bafasheho ibyemezo nibyo dushyira mu bikorwa kimwe n'uko natwe hari ibyo dufite ububasha gufataho ibyemezo cyangwa gushyira mu bikorwa ibyo nazo dushyira mu bikorwa icyo nakubwira uyu munsi ntabwo byari byuzura ku rwego tubyifuza kuko nk'uko ubireba n'uko bigenda bikorwa ahandi bigenda byubakwa ariko gutera intambwe nyinshi bishobora gutera iya mbere ntiwatera iya kabiri utigeze utera iya mbere iya mbere mwagiye muzumva zo gushyiraho abari muri board ya Rwanda Premier League niyo mpamvu twicaranye aha ngaha nabo bari aha kugira ngo dutangire dukore akazi noneho inshingano zayo zimwe itangire inazifate nababwira ko iz'ibanze zikomeye zirimo gushaka ubushobozi gushaka ubushobozi abafatanyabikorwa bashobora kuzana ubushobozi bw'amafaranga kugira ngo nyine amakipe agire ubushobozi shampiyona igire ubushobozi guhemba bigire ubushobozi bwisumbuyeho ibyo byose ni akazi batangiye mu gihe gitoya bamaze kujyaho ariko tugenda dufatanya ariko kuko inshingano ari izabo twebwe niho tubonye turamuzana tuti cyane ariko turacyajyana nk'uko mubizi hariho abahagarariye abanyamuryango n'icyiciro cya mbere ariko nta mukozi urajya murumva rero ko hari byinshi bigisaba ko ariko ligue murazi ko ntabwo ari amashyirahamwe abiri y'umupira w'amaguru mu rwanda nayo abanyamuryango bayo ni abanyamuryango ba Ferwafa ku buryo mu byo dukora nta kuvuguruzanya kurimo nta kugongana kurimo ariko uko igihe kigira imbere uko amategeko tugenda tuyanoza ku buzima gatozi bugenda buza ariko ibintu bizagenda binoga kurushaho ariko ubu ngubu ibikorwa byo gushaka ubushobozi batangiye kubijyamo ibikorwa byo gufatanya noneho mu gukurikirana competition apiona ubu twarabikoze kubera ko byakozwe na Ferwafa gupanga karandire n'ibindi ariko ubu noneho nabo rero baraza on board turiho turafatanya kugira ngo tugende dufatanya kubikurikirana uko bagenda bagira ubushobozi uko bagira ubushobozi bimwe tubirekura ariko n'ubundi turi ikipe imwe ni uko nabikubwiye ariko mu kanya nawe nafata ijambo perezida araza kugira icyo abivugaho ok icyo mubona inyuma ni logo ariko izagira isano n'igikombe ariko cyo ntikiramara kwemezwa neza ni nibeshye umvuguruze bizagira n'isano ariko icyo muriho mureba ni logo ariko ntibizabatangaze n'ibiza bisa ariko ubwo ligue izagira igihe cyo kubibatangariza ariko iyi ni logo ubwo ibindi bazabitangariza igihe nikigera ariko bisa nta kibazo ubwo nawe araza kugira icyo ababwiraho kundusha ikindi wari ubajije ni icya Primus amasezerano ashigaje igihe gito aracyahari
ariko no masezerano arimo yuko tubonye undi muntu utanga ibirenze ushobora kumufata iyo biri masezerano ariko icyo gihe ubanzaho ntimwari muri kumwe yageza ku rwego wifuza cyangwa rutari munsi rw'abandi akaba yakomeza ibyo ngibyo ariko biri mu maboko yari ubwo turaza kugira icyo tubivugaho nanone ariko ni uko nk'uko bimeze icyo nababwira ubwo mu minsi mike muzabimenya kuko harimo gushakisha abafatanyabikorwa barenze uwo nguwo umwe twavugaga ibihari rero biri mu nzira ku buryo kuri uyu munota ntabwo twabwira ngo tuyitiriye runaka mu gihe kizaza ariko abafatanyabikorwa barashaka kandi mu cyo Rwanda Premier League yagiriyeho twumva izazana akarusho hari ugushaka ubushobozi bw'amafaranga kurusha uko twabikoraga tukaba twumva rero amakuru muzagenda muyobora uko byigira imbere ni logo ariko nagira ngo nyisobanure kugira ngo muyumve iriya logo nk'uko mwayibonye ifite ibintu bimeze nk'inkingi ebyiri bigizwe n'amabara agize idarapo ry'u Rwanda ni ugusobanura ko igikorwa dukora gikorerwa ku butaka bw'u Rwanda icya kabiri hariho umupira hejuru icyo duteza imbere cyangwa icyo duharanira kugira ngo ugende neza ni umupira w'amaguru nimureba ku mpande murabona ibintu bimeze nk'umukondo cyangwa se utuntu tubiri iburyo n'ibumoso turiho inyenyeri ni inyenyeri 16 nk'uko muzibona ni zimurikiye umupira w'u Rwanda mu by'ukuri uri mu mucyo hasi aho giteretse muraza kuhabona agaragaza igihe Rwanda Premier League itangiriye 2023 munsi yaho muraza kuhabona uturongo tubiri duhari natwo hariya n'ahazandikwa umuntu watwaye kiriya gikombe mu by'ukuri ni logo ariko igaragaza n'igikombe cya shampiyona y'u Rwanda uhereye ubu uko kizaba kimeze ntabwo kizahinduka kizaba kiriya nk'uko mwahoragamo bivuga ngo umuntu atwara igikombe cya shampiyona uyu mwaka ugitwaye ukurikiraho bikaba bidasa bitanameze kimwe gifite umufuniko kiri kizaba ufite ni kure bariya abantu bicaranye hariya babiri nubwo turi kumwe muri board babitse ibikombe bya shampiyona y'u Rwanda ni nabo babifite ahari bonyine ikindi cyari cyatarako ntabwo zaho kibitse bagiye kubizana mwasanga bose bidasa wasanga ari APR ifite ibidasa Rayon Sports ifite ibidasa icyo kintu turakeka kizarangira buriya federasiyo izanagena n'uburyo n'icy'amahoro kizagira uko kimeze kandi ntigihinduke ibyo ni kuri iriya logo n'igikombe icyo nasobanura ku rwego rwacu nka Rwanda Premier League ikindi hari ubajije Rwanda Jarike yavuze ngo ibyo tuzakora yibazaga ibyo tuzakora n'ibyo firigo bizakora umupira mu by'ukuri ni twebwe dutegura amarushanwa perezida bisobanuye neza mushaka kwibaza ngo ariko se kwi shampiyona iri kuri rwa rwego inteko rusange yasabye none akaba atari mu mwateguye karandiriye ntabwo twari kubasha kuyitegura tudahari kandi turuzuzanya nk'uko babivuze yarateguwe ariko ubu karandiriye bateguye yateguwe na rwego rwa kompetisiyo ntabwo bashobora kubasha kuyihindura tutayiganiriyeho kimwe n'uko ruturi ishobora kuba atari bazayitegura ishobora gutegurwa twamaze kubona dufite abakozi bivuga ngo turuzuzanya cyo kuvuga ko kwibaza ngo se Rwanda Premier League irigenga cyangwa se izakora ite nibyo Rwanda Premier League irigenga ariko Ferwafa ni regreta ni ukuvuga ngo nk'uko muzi ko mu Rwanda tugira rura ntabwo bivanaho ko companies za transport iyo zishyize hamwe ziba zigenga ariko zigira urwego ruzireberera Ferwafa rero nk'uko mubizi igira amarushanwa umunani competition umunani wenda sizi n'amajyaga mubibara yavuyemo n'imwe ya D1 iba Rwanda Premier League bivuga ngo izindi zose ziracyari under Ferwafa kuko ndabizi neza n'abanyakongo ariko ngo komisiyo ya competition ngo bizakora iki ko babijyanye
atwaye kamwe mu munani izakomeza itegure n'ibindi sibyo tuzagendera rero twuzuzanya kandi ntabwo Rwanda Premier League izakora ibinyuranyije n'amategeko agenga umupira w'amaguru ku isi kuko Ferwafa nivuga none murimo murarenga haraho mwarenze icyo ni cyo regreta akora akubwira imirongo udakwiye kuba warenga ariko ntibikubuza ko wigenga no gukora za nshingano zawe kubijyanye no gushaka ubushobozi mwabajije bizagenda bite ese abantu umupira bazaberekana bazawucuruza bata oya nta kizongera gucururizwa ubuntu no kuvuga ubwabyo amajwi azagurwa icyo mukitegure niko bimeze ubunona ha turaza kubabwira ko kuwa mbere saa 9 nka Rwanda Premier League tuzaba uturaza kubamenyesha abantu bose bifuza kugira icyo bakora mu mupira w'amaguru mu Rwanda mu kiciro cya mbere icyo bashaka kwerekana nk'amashusho icyo bashaka kwamamaza kuri stade uzashyiraho icyapa uwo ari we wese akantu kose uzashyiraho gatuma ucuruza turashaka kuzaza kubiperezanta uwo munsi kuwa mbere bizagera ku cyumweru twababwiyeho ikiganiro kizabera n'abazaza kuperezanta ibyo bintu uburyo bazaperezanta n'uburyo kugira ngo dushakire umupira w'amaguru ubushobozi kandi tubizeze ko turashaka no kuryoshya karite mwabibonye ko abantu barimo kugura abakinnyi ndetse abakinnyi babaguze ntibabashe kubahemba byagenda bite ntibakina ubundi mwakomeza mu kirebero w'ahandi kandi turashaka kuryoha ukava ku rwego rumwe ukajya ku rundi icyo bivuze rero ni uko ni akantu gato kavuye muri za nshingano ariko ntabwo kavuye muri Ferwafa kuko turacyakorana ikindi kiriho Ferwafa ifite inshingano nyinshi nk'uko Perezida bivuze hari development hari iki hari amakipe y'ibihugu nayo makipe mato y'ibyiciro byose mwavugaga ngo ntibirimo gukora ahubwo bizakora none uko bazafite umwanya wo kubitegura aho kugira ngo bajye kudufasha gutegura biri sa sinzi wenda niba ari cyo ntasubije nubwo nagiye byose mbikoraho uwaba aza kugira n'ikindi kibazo ashaka kubaza yaza kumbaza ziranyenyeri 16 n'icyo tavuze bavuga ngo ziramuritse guse ntabwo bakora ziranyenyeri nk'uko nabivuze ziramuritse ariko ni 16 uruhande rumwe ni 8 ahandi 8 ari byo bigize ikiciro cya mbere D1 mu Rwanda igizwe n'amakipe 16 ayo makipe 16 rero nizo nyenyeri ziranyenyeri ikipe yose iri mu kiciro cya mbere ihagarariwe kandi zizaba zimuritse neza ku buryo umupira wacu uzamera neza murakoze kuba mu mwanya